Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tukakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze gukanda subscribe niba mwaramaze kuzikanda muri abicyubahiro cyane kandi turanabemera noneho gerageza unakande no kunzogera ntimukibagirwe gukanda kunzogera kuko ni yikubyutsa mu masaha 11 zo mu Rwanda ukatangirana natwa makuru nta yagucitse ntukemere ko ari amakuru agucika muvandi uje ugerageza uburi update munota ku wundi kugira ngo tujyane niba mwamaze kubikora jyewe ntabwo ndi butinde cyane ngiye guhita ninjira mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba zigeza aya makuru ubundi tuhashumikire rimwe. Uyu nguyu ni Perezida w'Ubudage yasesekaye muri Kyiv ku munsi w'ejo nibwo yarari muri Kyiv ariko kandi twari kwabimenye mbere yuko yaje gusa makuru twari dufite menshi turabisikizaho nuko nyine bibaye ngombwa yuko tuyasubiraho ariko yari yageze muri Kyiv ku munsi w'ejo uyu mugabo ushobora kuba umwitiranya n'ubundi witwa Chancellor wa Germany ariko ubundi Perezida witwa Perezida wa Germany n'uyu nguyu witwa Stanley Meyer Frank akaba ari we wari wagiye muri Kyiv guhura na Perezida Zelensky uyu mugabo ubwo yahageraga yakiriwe n'abaministre ndetse na Perezida ubwe Zelensky nawe aramwakira ariko wa mugabo ibintu byabaye muri Kyiv uyu mugabo hari nibyo nshaka kugira ngo nze nkurambure yewe inkuru kuzibara ndabizi ntuge kure wowe uguma ngaho nze mbanze nzi gukubite neza nguhaye ikaze niba uri mu Bubiligi cyangwa ukaba uri mu Bufaransa ukaba ari naho uri kutwumvira tuguhaye ikaze muvandimwe gerageza ube hafi aho ntuhindagure radio yawe cyangwa telefoni ugumaho kuri Rwanda Paparazzi tujyane niba uri mu Busuwisi cyangwa ukaba uri muri Spanye cyangwa uri muri Poland ushobora kuba uri muri ibyo bihugu byo mu Burayi tutibagiwe Finland ndetse na Sweden mwese ariho muri mudukurikirana tubahaye ikaze nimuze tubane muri aya makuru noneho ubundi tumenye ukuntu ibiri kuvugwa ku isi nibyo byiza cyane habari y'abataramu benshi bikundira makuru bajya babitubwira mwebwe ntimugasibe rero mujye mba muri aho ngaho kugira ngo tubashe tuhashumikire rimwe reka twihute turebe uyu Perezida w'Ubudage icyamugenzaga hano mu gihugu cya Ukraine aho yahuriye n'abategetsi batandukanye uyu mugabo kuza hano yari afite uruzinduko agomba guhuriramo agombaga kuza gusura Perezida Zelensky ndetse bari barabivuganye ariko yaratinze kuza rero ku munsi w'ejo nibwo yagombaga gufata icyerekezo cyo kuza muri Kyiv yahageze amahoro nta kibazo na kimwe yahageze ariko umunsi wakurikiyeho ari uyu nguyu twasomeraga amakuru uyu mugabo mu kugenda bamutembereza bagenda bamwereka ibintu ibyejo bundi mu byumweru bingahe bishize ibyo abarusiya bakoze bagiye bamutembereza bageze aho ngaho mva gashya kabaye mu kugenda bamwereka ibyo uko byagenze bari baraho ngaho aho bari hafi na ministeri y'ingabo ariko hirya gatoya nko mu birometero bigera nko kuri bitandatu kugera ngo ugere kuri ministeri y'ingabo nibwo bagiye bumva umujyi wa Kyiv utangiye gusona bwa busonori buhita butabaza abantu buvuga yuko hari indegeje cyangwa se hari drone zigiye kuza noneho icyo gihe bagakora ibishoboka byose guhita bagerageza abashaka kwihisha bakihisha ubwo byabaga uyu musaza we nta nibyo yari yamenye yabonye abarinzi n'abaministri biruka ndetse bari kumubwira bati ngira vuba ngwino tugende utaza bombe ziraje n'indege ziraje tutaza gukubitiraho ahanga umusaza bamumanukanye buguru budakora hasi noneho baramwirukankana bamujyana hasi muri cave amafoto amwe muri kureba buri muntu wese yicaye ku ntebe imeze nk'agasonga bugari ntukeke ngo aho bari bahicaye bishimye bari bafite ubwoba bwabatashye bamwe bafite ubwoba bw'uko bashobora kuba kubitiramo bombe noneho umusaza w'abandi akabapfiriye muri Kyiv ibindi ubwo byabaga uyu musaza we yifashe kwitama byamuyobeye
kuko ubwo bamwirukankanaga yumvise amasonori bamubwiraga yuko buri gihe amasonori yavuze haba hagiye kuba igitero cy'abarusiya cyangwa se icya drone aravuga ati yifashe kwitama atekereza umwanya munini cyane nk'isaha arimo kwibaza ubuzima abanya-Ukraine babayemo nyuma bamuhaye ijambo kuvuga uyu musaza yabuze ikintu avuga aravuga ati jyewe rwose mbuze ikintu mvuga sinarinzi ko muba muri aho ngaho mwakiriye n'abashyitsi cyangwa se muri mu biganiro byanyu bisanzwe aduyi agahitaza cyangwa indege z'intambara zigahita ziza zizanya amabombe ati buriya se iyo tuguma hejuru hariya byajyaga kugenda gute abasirikare bamubwira ko byanze bikunze umuntu wese yumvise ako kantu gasonye abagomba gukora ibishoboka byose agahita yihisha kugira ngo izo bombe nibazikubita zitaza kugira uwo zigwaho cyangwa se zikaba zagwa no mu nyubako murimo aha mureba bari bari ni muri cave nta handi niho baganiriye buri muntu wese yicaye ku kasonga bugari bagerageza guhererekanya amagambo noneho aba-Ukraine harimo ba ministre bubanye n'amahanga n'abingabo ku mutima bo ngo bavugaga yuko Imana ishimwe kubera ko bibaye nawe bahibereye ngo noneho ibyo bajyaga bababwira bagiye kubiha agaciro ku buryo bagomba kumva igihe bazajya bababwira ngo dukeneye air defense system cyangwa imbunda ngo bazajya babiha agaciro bavuge batishani mureke tugere vuba vuba tubibahe iyi diru nkuko yari imeze n'ubundi byaje kurangira iyi diru nyamara nayo uyu perezida w'Ubudage abyemeye aravuga ati sha mukwiye gutabarwa ahita bemerera izindi air defense system eshatu aravuga uko byagenda kose ibintu niboneye ahangaha ntabwo ari ibintu byo kwihanganirwa air defense system eshatu muzizere mumenye yuko izi mugiye kuzihabwa ni jyewe mbivuze ndetse yakomeje arikomeza kubaza abarinzi ababaza ati se hano hantu turahasohoka gute nidusohoka tugasanga bombe ziri ku muryango biragenda gute nibwo abarinzi bamubwiraga ngo ya ngo nta kibazo ngo iyo ziri buze habagomba kubanza gusona utuntu twinshi utungutu n'utumashini twa kabuhariwe tuba mu mujyi wa Kyiv tubanza gutanga sinyare tumenyesha abantu ko hagiye kubamo igitero noneho rero nibyo ibyo ngibyo byakomeje kumuhangayikisha ariko umusaza yagize ubwoba cyane abona bamwirukansiriza muri cave bamubwira ngo gerageza umanuke hasi bamubyana ruguru budakora hasi kandi no ku ruhande rwa Ukraine bari bageze ikibazo barimo bibaza bati uyu musaza aramutse akomereke ha cyangwa bakamwicira ha twazabivuga ngo iki ko twahita kuko bahita bavuga ko ikwebwe twamuhamagaye kugira ngo tumwicishe ngayo nguko ngira ngo murabyumva ibirimo kubera muri Kyiv gusa uyu musaza yavuye gusa uyu musaza yavuye muri Kyiv yemeye inkunga zirimo imbunda ndetse na air defense system eshatu agiye abari inkuru avuga ibyo yaboneye hariya muri Kyiv igihe yari ahari aravuga ati rwose abanya-Ukraine mubayeho rwose nk'urutare cyangwa se nk'abandi bantu batagira ubwoba ni gute mushobora kuryama mugasinzira mwumva ibintu urusaku nk'uru nguru rw'ibibateguza ko mugiye kuraswa mugakomeza kwicara musinziriye ati rwose gemba kuri ingofero gusa mukwiye gutabarwa ndetse no kubafasha uyu musaza yaje gusezera nyuma ava muri Kyiv ariko ibyo yahaboneye yabyiye rwose abari inkuru naravuga ati reka njye ninjye kubiganirira abadage ariko mwizere ko iyo nkunga byose igomba kubageraho vuba cyane uwiteka abahezagire